bakunzi b'umunezero wa TV online twongeye kubasuhuza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gutegura amagi arimo amashu. Ubwo ni amashu avanze n'amagi. Ndabizi neza ko iki cyo kurya muri buze kugikunda cyane. Turaza gukenera amagi ane, ibitunguru bikase neza kandi bikoreye isuku. Turaza gukenera umunyu, turaza gukenera ishu, n'ikintu cyo kubikatiramo. Udafite kano kamashini ushaka gukoresha icyuma ugakata ishu ryawe cyangwa ugakata ibitunguru. Komeza gukurikirana ino video kugira ngo murebe uburyo bene ibintu bitegurwa. Ni byiza kandi biraryoshye, ushobora kubitegurira mu rugo, abashyitsi bawe, abana bawe, mu rugo, umugabo, umugore, muri rusange muri famiye bikabaryohera cyane. Mukurikire murebe uburyo bitegurwamo. Turabashishikariza gukora subscribe kuri ino channel y'Umunezero TV online kugira ngo ujye ukomeza gukurikira video zigiye zitandukanye, uburyo ushobora gutegura ibintu byinshi bitandukanye, inama ku buzima ndetse n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Murabona ko ishu twarangije kuyitegura, amagi ari tayari, ibitunguru. Tubibutsa ko iri funguro ari ifunguro ry'abantu babiri. Abantu babiri rwose babibyuka babona ko nta kibazo, bakumva nta kibazo, yaba mu gitondo bagiye mu kazi. Iri ni ifunguro rya mu gitondo ushobora gutegura ukirirwa ufite imbaraga kandi ririmo intungamubiri zose. Turagushishikariza kureba rino video kugeza irangiye kugira ngo umenye gutegura rino funguro neza cyane. Iri funguro riraryoshye, ubasigaye nawe kujya mu gikoni. Ubu twageze mu gikoni, shyiraho umuriro wawe. Shyiraho ipanu. Ipanu yamara gushyuha, urarindire ikamanza igashyuha, ugashyiraho utuvuta duke. Amavuta menshi ntabwo ari meza. Utuvuta duke tube duhagije, ukarindira amavuta akabanza agashyuha. Biba byiza buryo utekeye mu kariro gake. Amavuta yacu yashyushye, ubanza ugashyiramo ibitunguru. Twibutsa ko burya byiza gutegura igitunguru cyose kuko kukiraza ni bibi. Igitunguru gikurura ama mikorobe menshi. Ngira igitunguru kigasa nk'ikibanza gushyiramo. Warangiza ugashyiramo amashu, ya mashu wakase neza uko ubishaka.
kubivanga neza Biba byiza iyo uri gutegura cyane cyane kuri gaze ko utegurira mu kariro gake. Warangiza ukabipfundikiraho iminota mike. Ugashyiraho umufuniko iminota mike. Ugategerezaho nk'iminota umwe cyangwa ibiri. Nyuma y'iminota nk'ibiri ubona ko amacu yacu ahindutse, warangiza ugashyiramo amagi, ugenda usanzamo. Tubibutsa ko mu magi uba washyizemo akunyu gakeya bitewe n'ingano y'umunyu urya, ariko tubibutsa ko umunyu mwinshi atari mwiza. Kongera ugapfundikira, bategerezaho iminota mikeya, umunota umwe cyangwa ibiri. Nyuma y'iminota umwe cyangwa ibiri ukagaruka ukareba, warangiza ukawuhindura, ugahindura ugashyiraho ku rundi ruhande. Urabona ko watangiye gufata irange, bya bindi bita ngo ni ugufata irange. Warangiza ukajya ukanda neza, ugeze uhiye, warangiza ukongera ugahindura urundi ruhande. Nk'uko mubireba murabona ko ifunguro ryacu ryabonetse, rirasa neza kandi riraryoshye. Igisigaye ni ukuritegura. Turashyiraga ketchup cyangwa isosi y'inyanya, turabona n'uko ubivuga, ariko ni agasosi k'inyanya. Tegure neza kandi biraryoha. Gushishikariza kurikorera mu rugo bisaba iminota mike, itarenze itanu riba rirangiye kandi riraryoshye cyane. Ndagusaba gukomeza gukurikirana zino video zacu zigiye zitandukanye, gukora subscribe, like, share na comment. Aho utasobanukiwe neza turagusobanurira uburyo bikorwa. Ifunguro ryacu riraryoshye rwose cyane, ariko itegurire iwawe mu rugo kandi mukomeze kuryoherwa. Ndabizi neza ko muraryoherwa kuri riraryoshye cyane. Ugerageze mu rugo kandi biraryoshye. Sam, murakoze.